urugero. Umuntu ubabaye ushonje avugwa n'abandi batamugaburiye, ariko umuntu wamugaburiye ntabwo avuga. Abantu banegura ingo zinegura izindi, ko bambaye ubusa, ko bakennye, ko mu rusengero umukobwa uririmba muri korari ijipo yaririmbanye icitse, ivugwa n'abo badafite icyo bamara. Ikibazo kibanziriza icya nyuma noneho bituruka ku ki kugira ngo deliverance ikorerwamo amakosa nkayo narumaritse mbere, nguhere urugero kuri wa mubyeyi wagiye kureba umuntu. Ubwo ni ukubera abiyitirira akazi badakora, cyangwa ari kuboherera umuntu mu mubiri wenda ikibazo agombaga kudiringana cyo mu mwuka, biterwa n'iki ngo ari amakosa abera muri deliverance? Icyo uriya mudamu wavuze cyo giteye agahinda, kirababaje. Iyo ushaka tukigeneralize, hari n'izindi case zitari ziriya gusa, ariko kirababaje. Hari n'ibyanditseho bafite basapotinga ngo umukozi Imana Elisa ngo yarambaraye ku ntumbi ngo understand. Uraza no kugira ubutumwa ugenera abakristo bakeneye deliverance igihe bahuye na image nk'izo bakora iki? Hari ibintu byinshi bikorerwa muri uyu murimo. Ni umugisha ukomeye kuba duhuriye hano muri iki kiganiro cyiza cy'umugisha kandi kiribuze kugirira abantu benshi umumaro. Muri kumwe na BKM, uyu mukozi Imana abona kuri kamera. Ubwashize twari kumwe n'ubundi mu kiganiro tuganira ibintu byinshi cyane birimo n'ubuhamya bwe no guhugura no gucyaha nyine ibitagenda neza, cyane cyane kuri social media, cyane mu rwego rwa gospel kuko aricyo gice aherereyemo nk'umupasiteri. Rero ndagira ngo n'ubundi dutanga amahirwe, hari umuntu ushobora kuba afunguye kino kiganiro ubwa mbere amubonye, reka musabe kugira ngo atangire atwibwira. Uraho neza wa muntu w'Imana we? Uraho BKM? Yego. Amakuru? Ndashima Imana. Ubwashize twari kumwe mu kiganiro, abantu bakunze uvuga uburyo ki wahamagawe, uvuye no muri karate yawe, uvuye hehe, biki ibintu byinshi cyane twagiye tugenda tugarukaho kandi byashimishije abantu. Ya rero none uyu munsi tugarutse n'ubundi mu yindi nsanganyamatsiko cyashye nkuko twabisezeranije abantu ko tuzajya tubazana ibiganiro bitandukanye. Ariko mbere yuko wenda tuza kwinjira mu nsanganyamatsiko turaza gusenga, ariko tutarasenga, ariko umuntu turi kuganira ku muntu urebye ubwa mbere iki kiganiro ninde? Ni muntu ki? Nitwa Pastor Gaba Fred. Yego. Senior pastor wa Kanani Revival Temple. Ndubatse, mfite umugore, mfite abana. Imana ibaho umugisha kandi abashoboje n'abadukurikira n'abakurikiye cya kindi. Imana ibaho umugisha kandi nzi ko n'ubu turi buhabwe umugisha. Reka dusenga Imana kugira ngo twinjire mu kiganiro. Mana turagushima, igihe cyose ntituzaceceka ntituzatuza, tuzajya duhora tuvuga kuri Imana ikomeye, kuko watubereye Imana, waraturemye, watugiriye neza, wadusezeranyije byinshi kandi ubana natwe igihe cyose. Reka umwuka wera abane natwe mu byo tuvuga n'abadukurikira hirya no hino, kandi ubaha umugisha nawe ubashoboze muri byose aho bandi n'ibyo banyuramo, mu izina ryawe Yesu, amen. Pastor, wenda tutarinjira mu kiganiro, usanga muri minsi usanga abantu benshi cyane batavuga rumwe n'abapasiteri bakoresha social media cyangwa baza kuri YouTube. Ugasanga abantu bari kugenda bahuhisa ibintu bitandukanye, ngo kuri YouTube ngo nta butumwa buhaba, ngo nta mupasiteri ngo aba muzima, ngo nta matiku gusa, mbega babyinterpreta ukuntu gutandukanye. Ese koko abapasiteri bo kuri YouTube ni badutwitse nkuko babivuga? Ubifite iyihe image mfite kuri YouTube cyangwa social media? Yego. Njya muri ubushize narabikubwiye, hari ibyiza byaryo, hari n'ibibi. Niba rero hari uwarikurikiye agakomereka kuri YouTube cyangwa social media, akumva uwo ibyo atakumvise akabona ibyo atakabonye, biramukomeretsa.
yabigira urwitwazo ariko ntabwo aricyo bivuze. yego Ni nk'ubwo wagiye mu rusengero akahakomerekera azavuga mu isengero zangiza, yego ariko hari n'abahakirira cyane rwose benshi. Ntabwo rero hari ibintu byinshi tudakwiye gusebya kubera ko babimisuzinze cyangwa uwabikoresheje yabikoresheje nabi cyangwa yatanzeho message idakwiye. Nyine ni wa mugani ngo umwe agatukisha bose. Yego. Wowe uriya abagendeyeho. Yego. Yego. Ariko YouTube nta kibazo ifite no kuba wantumira kumpa ikiganiro nkanga kuko ndi umunyamwuka nabyo ni ikibazo. Yego. Nkwiye kwitaba ngira ngo mu mahame ntabwo ndi umunyamakuru ariko mu mahame amwe y'abanyamakuru iyo bashaka guhura nawe ntubemere nabyo si byiza. Yego nabyo bibaho ukaba utabemerera ariko kubemerera ni byiza kuko baba bafite icyo bashaka kumenya. Yego. Niko no kuri. Tumva bavamo umunyamakuru mwiza. Ni byiza cyane. Pastor hari ikintu nshaka ko tuza kuganiraho uyu munsi muri iki kiganiro cyacu. Ni ikintu abantu benshi bakunda kwibaza ibibazo bitandukanye ndetse ugasanga ntibari kubona n'ibisubizo. Ariko naje kugira ngo ube mwarimu wabo bantu batandukanye nk'umuntu ufite inshingano ya gishumba ushumbye intama z'Imana. Ntabwo nza ko kujyana kure ya Bibiliya cyangwa se kure y'umurongo wahisemo gukurikira. Ndashaka ko tuza kuganira ku kintu bita deliverance. Deliverance ni iki cyangwa se kubohoka mu Kinyarwanda. Ninde ukorera undi deliverance, uwo bayikorera ni muntu ki? Ese rezilita ziba zigenderewe n'izihe? Amakosa se ashobora gukorerwa muri deliverance ni ese ikorwa nande, ninde utayikora? Mbega turagenda tureba icyo kintu cya deliverance kuko harimo dufite icyiciro cy'abantu basa n'abagikomerekeyemo bakagenda bari bagiye kubohoka ubwo bagataha baboshye. Bagataha baboshye. Urugero ndagwingero rwose ziri na specific examples. Nk'umuntu waje kubohoka nyuma agataha aboshye. Hari nk'umuntu waje hari umuntu w'ama story kandi ni true story. Yagiye kureba umupasiteri muri ofisi kurya twicaye no turi kuganira mu biro. Yaje kumureba avuga ati ngewe mfite ikibazo cyo kutabyara. Ari kumva ati niba ntabyara wamfasha iki mukozi w'Imana? Bohora ubugingo ubuzima bwanjye unsengere mbashe gukira icyo kintu cyo kutabyara kuko kimaze imyaka 10 ku buzima bwanjye. Finally uwo yaraje kureba ngo amubohora ahubwo aramusambanya. Aramubwira ati taho umupira warengeye ati niho urengurirwa ati ikibazo cyawe rero ati cyakemuka bigenzura cyangwa hagusiga amavuta. Undi kubw'intege nkeze no kuba umwana mu mwuka birangira asambanyijwe kandi no gusambanywa abikoramo ibibazo bikomeye cyane. Jesus Christ. Do you understand? Icyo gihe yagiye ashaka kubohoka none ubwo arabohotse cyangwa abonye undi mugozi umuboha kuko uza no gutera cya gikomere wavuze ngo hamwe umuntu yagiye mu rusengero akahakomerekera insengero arazizinukwa. Bya bintu watanzeho urugero vuga ati uwagiyemo bikagenda uki azatoka insengero. N'uwaboneye mu Imana azamamaza Imana mu rusengero. Urumva kuri uwo muntu rero ashatse yavuga ko abapasiteri bose ari uko bameze kubera ikintu cyamubayeho. Urumva iyo ni example nari nguhaye warunsabye. Hari n'izindi umuntu yatanga nyinshi zitandukanye ariko urwo rugero rufatireho. No mpamvu rero tuza kuganira deliverance ni iki gute amahame yo kubohoka nayahe how to be delivered. Ibintu nk'ibyo bitandukanye rero turatangiye tukwakira n'ubundi narijye wango kuri wowe deliverance ni cyari kwenda to generalize what the Bible say about deliverance. Ese kubohoka ni gute? Umuntu abohoka ryari? N'uwo murongo nshaka ko tuganirira. Ubundi kubohoka it's a verb. Yego. Ni inshinga idatondaguye. Inshinga idatondaguye. Yego. Rero kubohoka cyangwa kuba delivered umuntu yaraboshwe. Yego. Isi biblical kuko Bibiliya tubwira ngo nitukabe imbata z'ibindi tujye tuba imbata za Kristo. Ni ukuvuga ngo umuntu ugiye kubohorwa n'uwari imbata ategetswe kubaboshye. Yaraboshye. Yego yaraboshye agiye kubohorwa. Ninde ubohora? Habohora Kristo. Uraziritse iminyururu ukeneye kubohoka, ukeneye guhamburwa, ukeneye kuba delivered
kuba total delivered. kandi gake uwubohora rero n'umwe ni Yesu wenyine, abandi ni ibikoresho. Yesu yagusanga akanakubohora nta wabwirije. yego Yesu yakubohora kuko wizeye, kuko wumvise, kuko usengewe, kuko ubwirije. Rero ntabwo ndi butuke ikintu kivuga ngo amavuta. Dukunda gukoresha igira mu jambo ngo runaka afite amavuta yo kubohora, nkeka ko ntawe udafite ayo mavuta keretse utarahamagawe cyangwa utarizeye. Yego wenda turushanwa muri uwo muhamagaro inararibonye, kuko umunsi nirukanaga dayimoni bwa mbere, ubu munsi yavuye mu muntu, uyu munsi siko mbifata cyangwa siko mbireba. yego pardon ati umunsi wa ntangira gusenga yego maze kuba umushumba, ariko nawe ntaraba na pasiteri. wirukanye dayimoni utaraba pasiteri. Yego nagiye kubwiriza ahantu muri Gitarama. Yego. Icyo gihe yari muri Gitarama. Bantumira mu ivugabutumwa mu itorero cyari igiterane kinini cyane, itorero ryari riyobowe n'umushumba. Ryari rini hafi abantu 500. Nari ntarimikwa. Ndabwiriza, maze kubwiriza mbwiriza mu mbaraga z'umwami cyane rwose. Abantu ntangira gusengera abantu. Ntangiye gusengera abantu, ibintu byabaye bwari ubwa mbere mbibonye. Nanjye ubwanjye byanteye ubwoba. Kandi ari giye ubikoresherejwe. Mbona ni ibintu birenze, abantu bavuga ibintu bigaragura hasi, numva ngize ubwoba, ariko ndakomera. Muri wowe hari igihe dayimoni yanatera kumva kuri igihangange, mbese ntusanzwe. Turaza wenda kubivugaho bijya biba kuba Imana yagukoresha igitangaza nawe ugahita uhinduka igitangaza. Uze kukamansiona, uze kugasobanura. Icyo gihe nari ntarimikwa, sinari umupasiteri, bivuze ko uwo ari we wese wavuze wahamije Kristo muri izo mbaraga abwiriza, mu ari we wese imbaraga zamanuka zikabohora abantu baboshye. Ninde ubohora? Ni Kristo ubohora. Ntabwo ari pastor ubohora abantu, ntabwo ari umuvugabutumwa udasanzwe wabohoye abantu, ahubwo ni Kristo udasanzwe wakoresheje BKM mu bihe runaka. Ari igihe usanga rimwe na rimwe abantu basa nk'abatwawe, agasa nk'aho ashaka kwikorera publicity ko wasengera abantu bagakira. Yego, that's okay, ariko ukwiye kuvuga ko Kristo ari wowe ukoresheje, ari we wabohoye abantu, ntabwo ari wowe wabohoye abantu. Ni naho ugarura icyubahiro cye. Yego ugasanga umuntu yabaye somebody kubera ko yasengeye umuntu agakira, cyangwa nishimwe usengeye umuntu agakira, wari imbata, wari imbohe, ukabona abaye muzima, nishimwe. Ariko ukwiye gushima uvuga ngo Kristo yabikoze. Igitangaza kiba kibirimo ni ukubona Imana ikugirira icyizere cyo kugukoresha ibyo bintu. Nabwo ni ukurangara wibeshye cyane, kuko uramutse usoma Bibiliya, niba Imana ishobora kuvuga ngo yakoresha ibiti n'amabuye, kandi ukaba warabisomye warabibonye. Twabonye aho indogo bibwira nyirayo n'umuhanuzi, bababwira ngo Barake Baramu na Barake. Muzi ko iyo ndogobe yayicaye kugeza ubwo indogobe ivuga. Rero kuba wumva wakoreshejwe, kandi Imana ifite abakozi benshi mbega. Umva hari benshi ahubwo bataraza, hari nabo utazi. Kuba yakoresha n'ibiremwa bindi. Uye nabo ngabo uri usengera, urabasengera ejo bashobora kugusengera, hakavamo abarenze. Tuba dushumbya abantu, tubyara abantu mu itorero, ariko bamwe bashobora kuzakomera kuturenza. Rero iyo ushyizemo ubwo bwibone, nayo ni dayimoni ubwabwo nabwo bubari ububata utangiye kwiboha. Ntabwo ari byo. Yego washima Imana ko Imana yakirije abantu bari baboshye, yagukoresheje, ariko mu guca bugufata ari kumva ko ari wowe wabiteye. Unyerekeje ku kibazo cyiza.
none turaza kureba muri iki kiganiro cyacu Mm. umuntu ushaka kubohoka Mm. hariho uwe musanzu we kugira ngo abohoke. Uwa mbere ni ugukizwa. Iyo wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza uba watangiye kubohoka. Wenda uba utaragera ku rwego runaka ariko hari iminyururu ya mbere, icyo gihango, iyo covenant, uko kwatura, uko kwizera, uko kwihana, hari iminyururu, guca bugufi totally kwegeraho Yesu. Yes, ura ntitwabibuza n'uwa mugore w'indaya wasize Yesu amavuta. Yes, exactly. N'ibindi nuriya bafasha asambana kuko akubise Kristo amaso, kuko agize chance yo guhura na Yesu. Hari ibyabanje kumuvaho uwo mwanya. Icya mbere urupfu yararokotse, bagomba kumutera amabuye kuko hari abandi bari baranapfuye by the way kandi bakoze icyaha nk'iki. N'ubundi bari bamuzanye kugira ngo bamugereke ku bandi bari aho icyaha yakoze. Ariko kuba delivered bwa mbere nuko yakize urupfu rw'ako kanya. Imbabazi yahawe uwo mwanya ntizirondoreka kuko Yesu yamubwiye ijambo aravuga ngo genda ntukongere gukora icyaha ukundi. Icyo cyanditswe uko mujeho kiramfasha cyane, kijya kimpa imbaraga, kikampishurira ibintu byinshi. Ko Yesu ngo yarunamye yandika hasi, yubuye amaso aramubaza ngo abari bakuzanye barihe? Bagiye. Kuko bigaragaza ko yanditse hasi ibyaha bikora defile mu mitwe yabo. Binyereka iki? Binyereka ko buri gihe icyo ari cyo cyose abantu ducira abandi imanza turi abanyabyaha. Kuko abo bantu icyabirukanyije n'ibyaha byabo. Ko Yesu yarabafatiye mu cyaha, babonaga nabo bagiye guterwa amabuye, baraza kuhagwa. Yesu naramuka aciye ubanza kuko nyarwo utarakora icyaha namutera ibuye, kuko bashoboraga gupfana n'uwo mugore. Nicyo cyabirukanyije. Namaze kugenzura akantu kamwe mbike munagenzuye muri uyu murimo. Ntabwo uzigera usanga abantu b'abakiranutsi bavuga umunyabyaha. Subiramo. Ntuzigera mu itorero. Nakirijwe muri ADPR ige. Kamuvuge kuko wowe ni huba. Si usengera. Abaririmbi b'amakorari yo muri ADPR abakirijwe neza ntabwo uzigera ubona bahagurukira umuririmbyi mugenzi wabo, ahubwo ahagurukirwa n'abandi bafite ubuhamya bubi. Ntuzigera ubona umuntu usambana avuga abandi. Ntabwo umuntu usambana avugwa n'abakiranutsi, avugwa n'abasambanyi bagenzi be kandi bamutunga urutoki. Ibyo bintu babona utihana shaho. Aha. Urabyumva? Harimo icyigisho twazakora ikiganiro. Abantu banegura abandi, bavuga abandi. Burya ukabona aho yicaye avuga abandi. Ntabwo uwo muntu aba ari shyashya. Ariko umuntu ucecetse, utagwanye ngo agukubite yagira gute, kenshi aba yemewe muri Yesu. Buri iyi myitwarire y'umuntu mu kibazo cy'undi nibwo ubona kanguha urugero. Umuntu babaye ushonje avugwa n'abandi batamugaburiye, ariko umuntu wamugaburiye ntabwo avuga. Abantu banegura ingo zinegura izindi, ko bambaye ubusa, ko bakennye, ko mu rusengero umukobwa uririmba muri korari ijipo yaririmbanye icitse, ivugwa nabo badafite icyo bamara. Ariko ufite icyo yamara ntabwo avuga, ahubwo aragenda akayigura akayimuha. So ibyo ni ibintu nagiye mbona muri uyu murimo. Indushyi za mbere nizo usanga zo kubabarirwa, nizo ziba zivuga.
ariko abantu bamenye umwami neza ntabwo bavuga. Kangweho urugero rundi, umuntu ufite urushako rwiza n'umugore n'umugabo ntabwo bavuga, bashishikara kuvuga urugo rwasenyutse. Uzabyitondera ubirebe. Abantu bafite urushako rwiza, bafite urugo rwiza, ntabwo bashishikara kuvuga urugo rwa runaka rwasenyutse, ahubwo birabababaza. Ariko ingo zitubatse, rimwe na rimwe usanga n'abagore baba muri ghetto bataye abana, bataye abo, burya nibo bashyushye izo nkuru. So ndumva ingero ngo zirahagije cyane. Juste turi kuri iyi ngingo ivuga ngo umuntu ashobora kugira uruhare mu kubohoka kwe, utweretse ko agomba kuba yabanje guhura na Yesu cyane. Dukurikije n'ingero wagiye uduha zitandukanye zo muri Bibiliya, akwiye kuba yarahuye na Yesu. None ninde ufite noneho ubutware bwo kubohora umuntu? Twageze muri ba bakozi b'Imana. None ubutware bwa mbere n'ubikora ni Yesu, noneho abakoresha n'abakozi b'Imana n'abapasiteri, n'uwo ari we wese Imana yagiriye ubuntu. Yego, uwo ari we wese Imana yagiriye ubuntu. Mbega ntibifite uwo byanditse ku gahanga? Ntibifite uwo byanditse ku gahanga. Yego. Wenda icyaye ubona kameramani Imana yamukoresha akaba yasengera umusaza agakira cyane rwose. Cyane. Yamusengera. Yego. Yamusengera, apfa kuba yizeye, apfa kuba azi uko bigenda, nawe yasenga. Ntabikore nk'urwiganwa, ariko akabikora nk'ubikuye ku mutima, kandi nk'uzi icyo kintu agiye gukora icyo kivuze. Yego. Mu materaniro abantu bakuzura umwuka wera, mu cyumba abantu bakuzura umwuka wera. Umuntu yabohokera mu cyumba, yabohokera mu baririmbyi, yabohokera mu rusengero, aho ari hose birashoboka. Twigeze tubonaho abantu bakira indwara turi mu byumba dusenga nk'abaririmbyi cyangwa nk'abandi, kandi pasiteri adahari, nta mupasiteri n'umwe uhari. So birashoboka rero. Wenda pasiteri hari igihe aba yabiteguye agafasha abantu, kubera ko ni umushumba nyine, azi afite uwo muhamagaro, afite uwo mutwaro w'abantu baboshye, yabwirije muri iryo jambo, yasengeye abantu. Rero ibyo birashoboka. Ubohora ni Kristo wakoresheje abashumba. Imana yagiriye ubwo ikabimuhereza. Noneho ababohoka ni abafite ibyari bibaboshye. Yego. Kandi bakabohoka, kuko ari ijambo wenda kandi vuga mu Cyongereza total delivered, kubohoka burundu. Kubohoka burundu ni umuntu ashobora kubohoka igice se cyane cyane bitwose. Nagiye mbona abantu rimwe ukabamwiruka na mudayimoni, hagaca igihe ukongera ukamwisengera, akongera ikamuvamo. Ariko nibuka ijambo rimwe Yesu yigeze abwira abantu, yasengeye abantu barakira. Bakira ari abantu niba batari 10 ngira ngo hagaruka 2 niba atari umwe. Sinibuka icyanditswe mu butumwa bwiza, ariko Yesu arababaza ngo ko ari mwe muje gushima gusa, abandi bari he kandi mwakize muri benshi? Yesu nicyo cyanditswe. Yesu aravuga ngo mugende ntimuzongera kurwara icyo cyagukunde. Byumvikane total delivered. Total delivered. Yego. Birashoboka rero ko abo bantu bagiye ntibagaruke, bashobora kuba barongeye, niko mbikeka bishingiye kuri Bibiliya uko ntibivuga. Bashobora kuba baragize igihe bakongera bakarwara, icyago kikongera kikabazaho. Actually biba mu rusengero, umuntu akaza agakizwa igihe gito, akaza akihimana, agakizwa akabyemera, akabohoka. Niba yagwaga igicuri cyangwa indwara y'idayimoni yari yo yose, yamara kumuvamo akamera neza mu rusengero, akabaho ameze neza. Igihe kikagera akava mu rusengero akongera akisubirira mu byaha cyangwa mu bundi buzima bubi. Ugasanga yarongeye aba mubi cyane kurenzana cyagiye. Yego.
kubera ko imbuto nyine yabamubibye bitamugumye. oya Yesu yaravuze ngo iyo twirukanye dayimoni iragenda igategerereza hariya, iyo wongeye gusubira muri ibyo ngibyo dayimoni irongera ikagaruka, kandi ngo ntabwo iza yonyine, noneho izana n'izindi ikora kwibatayo. ikora kwibatayo. Hari ikiguri rero cy'abadayimoni cy'abazimu baba bahari, kandi regana ntabwo ari ahantu runaka gusa, ko birava ngo turwana n'ibidafite umubiri n'amaraso, ngo imyuka mibi itegeka isi y'umwijima mu kirere. Rero ibyo ngibyo byaba biri ahariho hose, tuba dufite aho tuvuka, za karande, imivumo, ibigirwamana twakoreye, byagiranye igihango n'ababyeyi bacu cyangwa natwe, ibyo ntabwo bipfa kugenda gusa. Rero uwubohoka ni uwuboshye, ava aho ngaho ajya ahandi, ava mu buzima bumwe ajya mu bundi, ava mu byo yizeraga bimwe ajya mu kundi kwizera. Usibye ko imbaraga zirutanwa n'abami barutanwa, ubwami bwa Kristo buruta ubwami bwa Satani. Nicyo gituma rero tubyita kubohoka, nuko abantu baba ari imbohe, ari imbata za Satani, abatwaza igitugu. Hari ikintu navuzeho gikomeye muri iki kiganiro nshaka ko abantu bitaho cyane. Ubohora n'ubohoka akwiye kuba yarahuye n'ubitanga, ari we Kristo. Yego, buriya ni nayo ki ikomeye nakuye muri iki kiganiro. Uje kubohoka uturutse he? Ugiye kubohora uturutse he? Mu izina ryande? Yego, yego. Kwizera, ngira ngo ushize hari icyigisho nahoze nigisha kivuga gusenga, kwizera, imirimo myiza, yego nagikurikiye, no kugira imigambi, yego, focus. Yego, ibyo bintu mu bwami bw'Imana ni ibintu bisa nk'ibigendana. Yego. Rero iyo ikibazo kibanziriza icyanyuma, noneho bituruka kuki kugira ngo deliverance ikorerwamo amakosa nkayo naromaritse mbere, nguhere urugero kuri wa mubyeyi wagiye kureba umuntu. Ubwo ni ukubera biyitirira akazi badakora, cyangwa ari kuboherera umuntu mu mubiri wenda ikibazo agombaga kudiringana cyo mu mwuka, biterwa n'iki ngo ari amakosa abera muri deliverance? icyo uriya mudamu wavuze cyo giteye agahinda, kirababaje. Rero ushaka tukigeneralize, hari n'izindi case zitari ziriya gusa, ariko kirababaje. Hari n'ibyanditseho bafite ba supportinga ngo umukozi Imana irisango yarambaraye ku ntumbi ngo understand. Uraza no kugira ubutumwa ugenera abakristo bakeneye deliverance, igihe bahuye na image nk'izo bakora iki? Hari ibintu byinshi bikorerwa muri uwo murimo, muri uyu murimo. Umuntu uri delivered agatanga amafaranga. Yego, iyo ni topic ndende kuko iki kiganiro ndashaka ko tuzagira ibyiciro. Iki cya deliverance, amafaranga ahuriye he no kubohoka? Byo mbabare byo ntubicokoze. Ni indi topic tubiha abantu nk'isezerano. Ni indi topic y'igice cya kabiri cy'iki kiganiro. Ahubwo rero turi kwa ari amakosa akorerwa muri deliverance nyine, aturuka kuki? Ubundi umuntu, abantu naturally twese, yego, abantu turarengwa, turavangirwa, turibagirwa. Hari igihe Imana iguhereza impano ugashaka kuyihindura indonke cyangwa se impano yo kurya, nk'abahanuzi. Hariho Imana y'abahanuzi akajya bikangisha abantu, dakora iki, ndahanura amakuba, mbega akagukanga. Na Bibiliya rero kuyikoresha nk'ibyo byanditswe ukabigoreka, ntabwo ni ibyanditswe bagoretse, ariko siko ibyanditswe bibivuga. Ntabwo bigoramye. Ntabwo bigoramye. Ni ukuvuga ngo yewe I wonder, hari ikintu kintera agahinda nk'icyo kintu, niba umuntu ari umukozi w'Imana cyangwa ari umugabo akajya gusambanya umugore akitwaza ibyo, akitwaza Imana ntabikore nkawe, abari ikosa rye ry'umuntu yikoreye cyitwaza Imana. Harimo nta muvumo afite buriya mubi cyane, n'urubanza aranawukwiye. Yego, aranawukwiye pe, aranawukwiye. Niba yagize intege nke yazigize nk'umuntu, yego, ariko ntiyitwaze. hafi waruvuza ahantu heza cyane. Nicyo nsobanuye. Niba yagize intege nke yazigize nkawe,
ariko ntashyire Imana mu byaha agiye gukora. iki giteye agahinda, usibye ko ubundi ni icyaha gihanwa n'amategeko. Usibye ko ari icyaha gihanwa n'amategeko, ariko uwo muntu wakoze ikintu nk'icyo giteye agahinda, kirababaje. Nta kintu nakivugaho kinini, gusa niko ari kibi. Ni kibi, kirimo ubuswa, kirimo ubujiji, kirimo ubupagani, kirimo ubugoryi, kirimo ibintu byinshi, kirimo ni ikintu kibi. Ariko amakosa akorerwamo harimo, usibye icyo cy'umwihariko giteye ukwacyo, ariko andi harimo ashobora kubamo bitewe n'ubujiji Imana yakoresheje umuntu. Buri gituma ubona umuntu wize, biba byiza ko niyo Imana imukoresha, cyangwa se biba ari byiza nyine. Ariko iyo Imana ikoresha umuntu ikamukoresha muri ubwo bujiji bwe, kuko Imana yo ntirobanura ku butoni, ikoresha uwo ari we wese iramukoresha. Ariko ari aho tugera tukabura ubumenyi, tukabura uburere. Umuntu ageze ku rwego atangira gusengera abantu, ntiyasengewe, ntiyigishijwe, ntiyatojwe, yakuriye ku birenge by'abandi. Cyane rwose yakuriye ku birenge by'abandi, yigiye kuri bandi. Baba ngabo muri politike tubita inyeshyamba. Mwita inyeshyamba. Umuntu uje nyine agahita yinjira mu gisirikare, a man from nowhere, ataratojwe. Sibyo? Exactly. Aho usibye ko igisirikare byo ntunabihuze burya, kuko igisirikare kigira umwihariko. Igisirikare cyakira umwana warezwe n'ababyeyi, kikakira ikirara, kikakira, ariko kikagira aho gica nyine, kikagira uya kibaho umurongo. Ariko muri ibi rero by'umurimo w'Imana ntubihuze buryo. Umuntu arahaguruka akavuga ati nahagurukijwe, yasengeye umuntu yakiza, mwirukanye mu dayimoni, kandi kuko yamusengeye. Uwo mwanya rero uraza kubimubwira abone nkaho uri umupagani cyangwa umurwanya cyangwa umufitiye ishyari. Kumurera biragoye, ariko bizagira ingaruka ku itorero cyangwa ku bantu b'Imana. Yaba mu cyumba cy'amasengesho najyaga numva urabizi ko abantu bajyaga bajya gusambaniramo. Ntabyo nabonye, ntabyo numvise mbibwirwa n'uwabibonye, ariko najyaga numva abantu babivuga. Ariko ukibaza why, niba wahisemo gukora ibyo, wagiye aho bigomba gukorerwa. Hari n'umuvumo umuntu yikururira utari ngombwa. Wagize intege nke, wakora ibindi, urashaka amafaranga, uritwaza, urashonje ukeneye amafaranga, uritwaza abo wasengeye ko Imana wababwiye ko ukeneye amafaranga, ariko ukaba direct. Je numva wasengeye n'umuntu akanakirwa mu guta, ariko mfite ikibazo, wampaye amafaranga. Numva atayakwima ko umuntu mfitanye ni yaba yakubonyemo Imana, yakubonyemo ubukristo. Ariko ntumwibe, ntugoreke ijambo. Ntiwangize ubutumwa bwiza wavuze. Urakoze cyane. Reka noneho nguko mu rusya ku maningasire, nowe butumwa wa bano bantu bo bashaka kubohorwa, ku buryo bashiduka babakoresheje n'amakosa bakayakora nk'ariya yose, nabo bakuye message specific. Message nabaha, hari n'abajyayo bakavayo amahoro. N'ubundi ikibi kivuga kurusha ibyiza, kuko abantu 100 90 bashaka kuba bakorewe deliverance neza, cyangwa 80 babonye ukuboko kw'Imana, abandi bakaba bahuye n'izindi nubwo butumwa bupfuye ahandi. Ariko icyo navuga ku bakristo, dufite ikibazo cy'abakristo batigishijwe. Nicyo kibazo n'ubu dufite. Njya nkunda kumva ijambo bavuga ngo abakristo b'inzererezi. Bumvise ibitangaza bagiye, bumvise ahangaha bagiye, hari usengera abarwayi bagiye, hari mbese ugasanga inyuma y'impano. Kenshi usanga abanyarwanda, kamere y'abanyarwanda bakunda kuraguza. Mu muco w'abanyarwanda bose bararaguzaga.
nta munyarwanda udafite ibisekuruza byaraguzaga. Ni ukuvuga ngo baba barahinduye kuraguza ubupfumu bakabukura mu bwa kera bakabuzana mu mana. Bahinduye umupfumu. Yego, bahinduye umupfumu. Ni ukuvuga ugasanga noneho ndajya mu cyumba ndajya kwibariza Imana yakuvuzeho iki, Imana yavuze iki. Ugasanga rero kenshi na kenshi ni ukubera kuba batigeze bibikira ijambo ry'Imana mu mitima yabo. Umuntu wakijwe mu itorero agatozwa akamenya Imana ntabwo ahuhwa n'umuraba n'imiyaga gutyo ngo umujyane umugaraguza hagati hirya no hino. Yego, nibwo butumwa naba. Ni byiza cyane. Ngararekwa ntashira. Tuzakomeza kandi twabisezeranije abantu nyine ko ikiganiro niba gikunda bakabitwereka tuzabana igice cya kabiri turebe noneho ni ibiki wohoka kwiriye kuba yujuje se amafaranga ahuriye na deliverance ko nacyo ari ikintu cyagisakuza cyane. Byose nyine tuzabiganira mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Reka rero uyu munsi dusoze ugiye ariko tugiye gusoza usengera abantu bakomerekeye mu rusengero. Yego, ko Imana nibasha ko muri iyo mitima yabo. Mbere yuko usenga rero hari umuntu adukurikiye ushobora kwifuza kuvugana nawe nyuma y'iki kiganiro, ese yakubona ku address? Nubwo no ku rubuga rw'itorero Kanani Revival Temple yabonaho telefone zacu. Kandi telefone yanjye nayibaha ni 0788 30 58 61. Yego. Ndumva aho dukorera ni Kimironko. Washaka yambona ndi umuntu woroheje. Yego. Kadusenge. Kadusenge kandi ngushimira cyane BKM. Amen. Imana ibane nawe. Kenshi ubushaka kumbaza ibyo n'ibiganiro nanjye ariko ndabigushimira kuko ubushaka ko bigira icyo bimarira abandi. Kadusenge. Imana, ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe, zajya nibukayo kwihoraho, imenye ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, kuko igintu gishibinkwiriye, umunezero n'umubabaro, byose abizanira amahoro. Mana, turagushima mu mibabaro, mu bibazo, mu ngorane. Mwami Imana, ujya ubana natwe. Nsengeye abadukurikiye muri iki kiganiro, ndabasengeye kugira ngo bagirire neza kuko uri Imana. Baraboshye ubabohore, ntibakijwe ubahe agakiza kawe ku buntu nk'uko wadupfiriye. Mwami Imana, barababaye ubahe umunezero, bafite agahinda Mwami Imana ukabahandura ubahe ibyishimo. Ni wowe ukura ikuzimu ugashyira imusozi, ni wowe ukuraho urupfu, ni wowe ukuraho ibyaha, ni wowe Kristo Yesu. Ijambo ryawe riravuga ngo uri byose kuba gufite. Nsengeye abankurikirana Mwami Imana n'umukozi wa BKM, bagakurikira ibiganiro, bagakurikira inyigisho, bagakurikira ijambo ryawe. Abo bose turabasengeye, ubaho umugisha kandi ubagirire neza. Ababoshye ndasenga ngo aho bari hose bacyumvira ijambo n'iri sengesho, yajya mu buriri bwe agakizwa. Mwami Imana, yajya mu buriri bwe akabohoka, yakira indwara yabyuka mu gitondo icyago yararwaye, uwo munsi kigakira ku buzima bwe kuko uri Imana. Yesu uracyari wa wundi, hahirwa ukwizera wese kuko atazakorwa n'isoni. Urakoze, hereza ubuzima abo bantu bari hirya no hino badukurikira n'abazadukurikira, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye Yesu, amen.